APR mu bushishozi nyuma kumva ibitekerezo by'abakunzi bayo yahinduye politiki ibishyira ku mugaragaro isinyisha abakinnyi b'abanyamahanga. Reka tujye muri ikipe ku izabihagaze tunareba amahirwe yayo ko zabangana ku ruhando mpuzamahanga. APR duhere ku muzamo Paver Zira hari kimwe mu bintu abantu bifuzaga Rugaju ndetse na Rigoga cyagarukagaho cyane baravuga bati ni APR mufite ubushobozi muzatore mujye mugura umukinnyi uhamagarwa mu ikipe y'igihugu kandi ufite ubushobozi Paver Zira na wana yisubiza chiza kuri APR. Ubundi munasubije amasi nyuma yabaye weekend nziza cyane ku bakunzi b'ikipe ya APR Football Club dushingiye uburyo bafashe initiative yo gutangira gushyira ahagaragara umukinnyi ku wundi ariko nanone batarashyizemo ekari y'amasaha menshi yo gutangira gutangaza abakinnyi bashya b'ikipe ya APR Football Club ku ikubitiro twagiye kubona tubona bashyize hanze Pichu bavuga ko ari umukinnyi mushya ikipe ya APR Football Club mu gihe cy'imyaka ibiri bidatinze tubona Tadeo Ranga nawe baramutangaje bidatinze ndi kumana Dani wagarutse cyane mu bitangazamakuru ubwo yahamagarwaga mu ikipe y'igihugu Amavubi abantu bose bagatangira kuvuga bati iyi ni inzira ndi kumana yo gucamo kugira ngo ajye mu ikipe APR Football Club APR iba iramutangaje nako kandi nyine nzira mu ijoro ryakeye twagiye kubona tubona ikipe ya APR Football Club itangaje ko nawe ari umukinnyi mushya w'ikipe APR Football Club ndetse muri iki gitondo mukanya turi muri studio nibwo batangaje ko Victor Mbaoma ari umukinnyi mushya ikipe ya APR Football Club ubwo na Gilbert wongereye amasezerano yo gukomeza gukinira ikipe ya APR Football Club ubundi yari matter of time abantu bose bari bategereje ibintu bishyirwa mu bikorwa kuko murabyibuka mu minsi yashize wahoze ari chairman w'ikipe ya APR Football Club afande Mbaraka yabaye nk'ubikomoza aravuga ati igihe kirageze ko twongera kugaruka kuri politike yo gukinisha abakinnyi b'abanyamahanga APR urebye kubukaka n'ubushongore ukareba kuri budget ukareba ku ntego ukareba kuri APR Football Club yo mu gihe cyashize mu byukuri abantu bose bari bagezana babona ko bikenewe noneho na mbere yuko banahindura politike bakava kuri Kanyarwanda bagasubira ku bakinnyi b'abanyamahanga reka turebe APR muri iyi myaka yatwaraga igikombe ubona kuri gustruggling reba nyuma ya Adire Ladi wafashe ikipe ya APR Football Club twinjiye mu bihe bigoye bya COVID-19 buriya kimwe mu binerega byabasunikaga abandi bagiraga struggle z'uko badafite ahantu bavana ariko APR yo ikigega cyo ntikigeze gikama bitewe na COVID-19 kiragiye Adire Ladi araza twariramo igikombe ariko iri forward abafana baragiye bashira ku kibuga kuko rareba uburyo APR kinuka ntubibone kujya gutwara igikombe gasanga abaye difference ni AS Kigali bitego ejo bugacya akaba Kiyovu Sport bibitego bigeraho nabo biba inota rimwe kugira ngo itware igikombe cya shampiyona wabonaga ko politiki y'abakinnyi b'abanyarwanda irasa n'iri kugenda ibakura muri mu murongo kubona insinzi kandi ubwo bavuga ko imigabo n'imigambi n'intego bafite ari gutwara igikombe cya shampiyona noneho wajya kuri stage mpuzamahanga mu mikino ya CAF Champions League cyangwa Confederation ugasanga APR mu by'ukuri izina ryo ryamaze gutakara APR ekipe yajyaga muri Tanzania igiye gukina na Zion Africans abantu bose bagakangarana ku ikipe ya APR yamanutse ariko uyu munsi kuri iyo stage ikipe ya Zion Africans nta gihuriye nabo niyo mpamvu rero ntekereza ko basubije amaso inyuma basanga bo bwabo batagomba guhimba umupira amaguru kuko n'ahandi hose bamaze gutera imbere bakina bakoresheje nabo bakinywa badakomoka muri icyo gihugu nyamara ariko bigatanga umusaruro so rero urebye APR no mu gihe cyashize bakiri ku bakinywa abanyamahanga baguraga beza bahari ku mugabane wa Afrika uyu munsi rero bagombaga kugaruka n'undi bashaka uburyo bagarura iyo sura ariko bakazana abakinnyi bakomeye kuko icya mbere ubushobozi barabufite icya kabiri rero no kugira ayo mahitamo yo kugira ngo babone abo bakinnyi beza kuko nubwo bakinegishaga abakinnyi b'abanyarwanda wabonaga ko n'ubundi cyo bashyiragaho imbaraga umwiza nibo babanzaga kumukura ku isoko mbere uko abandi baza kumutwara navuga ngo rero ni weekend abafana b'ikipe ya APR Football Club nibura ntekereza ko batangiye kwiyunga n'iyi ekipe unagiye no muri commentaire ubundi APR ikimenyimenyi social media bajyaga posting ikintu ugasanga nka commentaire eshanu gusa retweet ugasanga ntizirenze eshanu ariko none awuge
kuri social media z'ikipe ya APR urebe commentaire ubu ikintu bari gusaba ko bahereza APRD kugira ngo nabaje gucelebratinga abakinyi bashya mbere yuko binjira muri champion na politique nsha y'uburyohe cyane bari bategereje tujye muri babakinyi rero rigoga abanyuzemo uko basinyije binote n'uburyo bagiye batangazwa ariko noneho mu kibuga bazaba bahagaze haraza kuba hari ibisubizo bifatika by'uburyo ikipe ya APR izaba ihagaze mu kibuga ubwo rero reka dufate urupapuro n'ikaramu kugira ngo tutaza ku kuza gupanga 9 ore ya 11 cyangwa 10 ore ya 11 eh wende bakubwira ko abahanga ibintu byose bikora bandika ukora wandi kugira ngo utagira icyo wibagirwa ubwo ni Pavel Nzila nizamo Pavel Nzila mutima wa defense ntabwo baratangaza wa mukinnyi mushasha Hanyuma gatatu na kabiri ntibahinda gatatu ni Claude kabiri ni Ombalenga Ombalenga fitina kabisa umusini ya seniore Tade Oluwanga ariko bretse gato kuri gatandatu muri defense ari mu Tade Oluwanga akazana Casemiro akazana Pichu rifo ferimo ku datansion ubwo bizajya biterwa na systeme muri bona bose bakina bagomba kwicara ese ni Casemiro menyere muri kiri mucarana na Casemiro Manaza kina picu ruboneka ako se shibobo we shibobo nawe shibobo kina ku 10 bafite gusa wazakina nibyo nina nta wundi mu kinyo picu we niwe wenyine ukina iyo poste ya numero 10 ko ruboneka na bakina 8 numva bakina uko picu ruboneka na shibobo Tadeo Rwanga akicara na Kasemiro donc ubwo picu ruboneka Shibobo imbere y'abamutana Shibobo ari mu Rwanda arasinye Shibobo ndaza kubwira strategy bamaye bitagira muri aha imbere rero batatu twabonye ko arwoje amasezerano yifuzwa n'amakipe menshi ashobora kuba afite bonus mu Rwanda rumwe Gilbert yogira amasezerano dushingiye sezo ze nk'ebyiri zitambutse cyangwa eshatu Gilbert ushobora kumukomesela mu Rwanda rw'ibumoso Gilbert danaje mu iburyo dandikumana we ntabwo azicara pe sokuma natakiza mbaoma Victor ubwo ari abakinnyi babiri aperi batangajwe ariko I mean bavuze ariko batara officialize harimo mu defenseur harimo mu defenseur ndesi ndesi nibyo ndetse no uyu musore wo mu winga w'umuhanga cyane wo mu Cameroon uyu mutipe watsinze ibitego 12 wagiye gukora muri attache umutipe ugenda imitego gutya nawe se wahawe invitation wiwi aperi yaramutanga yaranatangajwe cyane yaravuzwe cyane kurusha n'abandi imbere y'abandi bose apamu asongwe Victor apamu asongwe nawe rutayizaba ariko yavugwaga muri Rayon Sport Oya nwape asongwe nawe yabonye invitation aperi yamuhereje invitation na tikende yarayihawe urumva deja n'umukinnyi apamu asongwe nawe yari umukinnyi ushobora gukina n'umuwinga bivuze ngo uyu mwanya wa Dani ushobora kuba uri mu byago Dani n'abarafinda barwanira umwanya wa Dani n'abarafinda ushobora kuba uri mu byago avaturundi ruhande ariko kuri inshuro nani kintu abantu bagomba kwitondera turacyagendera ku itegeko ry'uko ababanza mu kibuga ari batanu b'abanyamahanga ntabwo irahinduka ubwo rero hano reka tubare nk'idupanze dufitemo umwe mwizamu babiri batatu bane tumaze kugeramo bane already harimo umwanya wa apam ubwo amakipe agize imana ugize n'umudefenseur muzima hari ibyakoroha ugize umudefenseur muzima ushobora no kwisakrifiya wenda umwanya wo mu izamu amakipe yararekaramye yatanze ubusabe muri federasiyo hasigaye ko federasiyo ekomiterana ikabiha umugisha ikabyemeza basabye ko abanyamahanga bava kuri batanu babanza mu kibuga bakaba barindwi ni itegeko minimum ibyo bizaba ubwo rero abo babaye barindwi already nk'abanyamahanga bose apeli sinzi niba bapfa guha umunyamahanga wo kwicara Evariste akava amahanga avuga ati mwibuke ko azakina abanyarwanda batanu
abanyarwanda batanu abanyamahanga batandatu okay no mufana wabo ari Oya bakira champion. Ako biterwa. Erega. Umukiri yakira champion zige gusa akagira fitness gute. Oya reka. Akagira automatisme n'abandi bakinyo. Sini ibyo ngibyo. Buriya. Ibyo za pere gikina mu manager zinga ubu. Iyo koheje ryaza ryari. Ariko byo bintu. Champion zige bace byiri. Minimum maximum usanga ari bace byiri. Imikino myinshi ya champion. Bajya bazakira sezo yose. Bajya ngo bazakubita eliminatoire byiri. Bajya mu matsinda. Ega bya bindi bya bagatura abana ari bintu bye bajya bazakora. I'm not going to be able to do it. Yaravuze ati bakwiye kuzamuka bakabayirwe. Chairman murabyibuka mushya afande Richard yarabivuze ati turi gutekereza kugura hagati y'abatandatu na barindwi. Nuko yarabizi uko bishoboka yuko byahinduka. Mu makipe yatanze cyifuzo. Biragaragara yuko champion za makipe yatanze. Mu makipe yatanze cyifuzo cyo kwanyamahanga bava kuri batanu bakabarindwi. APFC niyo yari ya mbere. Ese mbabaza ikibazo. Ubundi abo tumaze kubara aho ngaho ni bangahe? Tumaze kubara bane barimo mu bo imaze kwakira abanyabanzamo. Hanyuma harabura bangahe mu twavuze? Harabura mu defenseri hakabura n'uyu asongwe. Si batandatu. None so urashaka iki? Ariko mbwira bana musara ari abakinyi batanu. Natade uranga kuri bench. Urakoze cyane. Ashobora kujya mu kazi ka kicara. Ashobora kujya mu rwanda. Barindwi bazakina ari barindwi kandi nawe yavuze bagenzi. Baramutse bagumye batanu. Ibyo nabigwamiriza. Baramutse bagumye abanyamahanga baramutse bagumye ari batanu. Ntabwo ntekereza ko aperi yajya guhura umuzamu w'umunyamahanga. Ibyo rwose bari gufata niba bashaka wenda upgrade ntoya kuri Ishimwe Pierre Mario cyane ko ari umwe mbeza hano mu Rwanda. Wenda bari gufata nk'uyu Fiacre wagiye muri South Africa muri TS Galaxy bakamuha amafaranga ntiyari byange bamuha amafaranga meza cyane ko TS Galaxy ntabwo ari ekipe iruta aperi. Nta kintu urusha aperi na kimwe. Hanyuma rero APR FC kuvuga ngo ugiye kugura umuzamu w'umunyamahanga. Amakrebe yose akaba kugura abazamu b'abanyamahanga. Rayon Sports ifite umuzamu w'umunyamahanga. Kiyovu Sports iguze umuzamu w'umunyamahanga. Na za magazo z'abanyamahanga. Nuko umwe w'amakipe akenshi siko abanyamahanga bemererwa kwanza mu kibuga ari bakeya. Umuzamu amuzi gato ati tugira umwiza mu Rwanda kugira ngo bitazatuza gukinisha abataka abanyamahanga na mediateur. Ekipe rero kugira confidence yo gusisha umuzamu w'umunyamahanga ubanza mu kibuga nuko bizeye ko nibura minimum y'abakinnyi bemerewe kwanza mu kibuga ni batanu barindwi. Icyo bose bashobora wenda no kubikora muri ubu buryo. Habanzemo batanu nkuko byari bisanzwe ariko kuri Fed match yemererwe barindwi kandi basimbuza abandi bagenzi. Ibyo nabyo ntacyo byabitwaye APR nk'ibyo twavugaga byo muri championnat. Aba ni abakinnyi azajya ivuga toke nta kibazo reka dufatemo wenda babiri tubabanze hanze none tuze kuza kubashyiramo ari abasabu nabyo birashoboka. Ikizwi gihari umubare w'abanyamahanga uziyongera ariko kujya mu kibuga uko abantu babisabye bajya dushinja itangazamakuru ko natwe duhindagurika nk'igicu abantu barabasabye bitazahinduka abantu.